Noneho karabaye mu rugo rwa Kamarade. Kamarade akomeje gutungurwa n'ibyo arimo kubona mu rugo rwe, ndetse aje gufata Emile na Garasi barimo kumuca inyuma neza neza, ndetse ikiyongeyeho bari ku buriri bwa Kamarade. Murabizi neza ko iryo ngiryo ari ikosa rikomeye cyane umuntu akwiriye guhanirwa. Ibyo ngibyo Kamarade kubyihanganira biramunaniye, arangije abwira Emile ngo namuhereze phone ye acheckinge arebe ese ni ibiki birirwamo igihe aba yagiye mu kazi. Emile ubujiji bwe burabutumye amuha telefoni, ndetse Kamarade aracheckinze aza gusangamo ibintu byinshi bitandukanye, ndetse n'amabanga yabo yose ari muri iyo phone, ndetse ukuntu bishe Mutoni nabyo birimo, n'ukuntu yaciye mukecuru ururimi, murabizi neza ko nabyo biri muri phone ye. Ibyo byose Kamarade arabibonye, abihuza n'uburyo bari kumuca inyuma. Ese aramubaza ngo: "Ese Emile na Garasi, ibi ngibi ni biki? Iyi ngiyi niyo myiturano muntuye koko? Umuntu mbora, abantu mbora mpangayikiye, ndetse nagakora ibishoboka byose kugira ngo mubeho neza mwishimye, buri kimwe cyose mushaka mukibonera ku gihe. None iyi ngiyi niyo félicitation mumpaye, ku buryo ibintu byose mbakorera mubiciye amazi imbere ya Debora?" Debora we ntacyo bimubwiye, yego arababaye, ariko n'ubundi ari kwishima avuga ngo ntibabafate, n'ubundi nari narabuze uko mbatanga. Debora arangije aravuga ngo nimwe mwadushyigikiye, mugomba kurusoma, ndetse muraza kurusoma mwembi babiri. Ndaje mushyigikire, ndetse tubashyigikirize ubutabera, baze kubahanira ibyaha mwakoze. Kamarade kwiyakira biramunaniye, ahita afata umwanzuro wo kubabwira yuko bagomba kuza kwirega, baba batireze akaba ari we ubishurira akabajyana. Kamarade niho ahereyeho, arangije aravuga ngo ijambo ry'Imana ryaravuze ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe. Ndetse Kamarade ibyo ngibyo abikuye aho yizeye murumuna we, murumuna we akaza kumuhemukira. Ntabwo yari azi neza ko murumuna we ari we wabasha kumukora ibyo bintu, ngo abe ari we umugirira umugore we inshoreke. Ese uwo mugabo Kamarade, iyi situation ikomeye arimo kunyuramo waza kuyitwaramo gute? Mwandike comment mutubwire uburyo Kamarade agomba kwitwara muri situation ikomeye ndetse ibabaje cyane, buri umwe wese kwiyakira byamunanira bitewe n'ibintu amenye, ndetse igihe abimenyeyemo ntabwo cyari gikwiriye kandi bibaye binamutunguye. Ahangaha niho ashobora guhita afata umwanzuro, agafata ibyemezo bitari byo, ndetse akiyahura cyangwa se akaza kwiyica gitungura, abantu bakaza gutungurwa bakayoberwa ibyamubayeho neza neza. Kamarade nk'uko mubibona ni umugabo ufite umutima ukomeye cyane, buri umwe wese ntabwo yabasha kwihanganira ibintu Kamarade abashije kubona, ndetse abibonye avuye mu kazi ananiwe cyane. Ari wowe ntabwo wabasha kubyihanganira. Bityo rero mwandike muri comment mubwire Kamarade ko ari umugabo nyamugabo, kubera yuko ajya yihanganira buri kigeragezo cyose anyuzemo. Ese Garasi we, hano hantu nta kintu tumugaye, aho Garasi akomeje gushekerera umugabo we, agakomeza kumuca inyuma, ndetse na murumuna we by'umwihariko. Basi iyo aba atajya ku buriri bw'umugabo we ngo narangiza abe aribwo aza gukiniramo, ndetse aze no gukoreramo amabi. Ibi ngibi ni ibintu buri mugabo wese atabasha kwihanganira. Ibi ngibi ni ibyerekana yuko amusuzugura ndetse akanamwubaha. Nyabuneka mukomeze mukande subscribe and comment kugira ngo mujye mubona ibihangano byacu uko bwije n'uko bukeye. Ibyo ngibyo biradufasha cyane. Debora ari kubwira Kamarade: "Kamara, uri umugabo uzi kwihangana, ibi ngibi nabyo byihanganire, ariko ejo nibiza gusubira nawe urafata umwanzuro, kandi umwanzuro utari mwiza, ndetse naza kukwereka n'aho turaza kubashyikiririza, ndetse tuze kubatsingiranya nabo baze guhabwa igihano, aba ari twebwe tubifungira." Ibyo. Ibyo ngibyo Kamarade arabishyigikiye cyane, abemereye yuko agomba kubasohora.